Nari ndi kubabwira, hariya yaramanutse, iriya nka buriya njyewe buriya nari ntarajya mu rwuri aho nabereye inzuri nzigiyemo vuba, ariko nageze hepfo mbona inyirukanseho, ndakata ndagaruka. Haba umuvumu, noneho zigenda gutya ku murongo, ariko naravuze nti ngenda hangana nayo. Buriya rero inka hari inka zica, ariko hari n'inka zitica. Iyo ugeze hariya mu rukari baguha inka, ukagenda ukaragira. Ukaba wanayicara. Oya, ntabwo wayicaraho, ariko urabona nyine inyambo hari uburyo uba ubona Ese zitujemo. buriya ariya mahembe uragenda ukayegera neza, nta bwoba ufite? Nyine hari igihe zituza, hari igihe zituza, ariko wajyamo Papa, njyewe rwose. wamara umwanya urimo, hari igihe isara rero, niba ishonje, niba ibuze amata, niba ibuze iyayo, niba bigenze bite, ewa ihita igira gutya ikagusarana, kandi buriya yakwica ikagutera. Njye rero ahubwo hari umuntu wigeze kumbwira ngo iyi nka ngo ugiye kukwica, ngo hari uburyo ufatamo inkoni gutya, ngo ubwo iyo ije gutya ukubita uruhande rumwe, igaruka ukubita urundi, ngo ukayizibiranya ku buryo igira gutya neza neza, ubwo ntiba ikikubona. Ariko buriya ko bavuga nka ziriya nka Gusa baba ndabitinya, ntabwo urabona nayegera. Urabona hari abantu bakwa bagakwa inka nyinshi, ariko nka buriya mu bukwe inka zisaze mu bukwe, abantu bamaze kwicara, Buriya baba ubukwe bazi bukaba gatogo. Baba bazi ijisho. Baba bazi ishishi kandi Inka ziba ziri kugenda. Ku buryo wayizana mu ntuze se Hari mu ubukwe itente. njye nigeze njyamo, bwari ubukwe bwiza pe. Kereka. Abantu bari bariye, hari buffet nkenye, urumva abageni bambaye neza, abantu bose batuje, nta muntu nyine, abantu bari guseka, twese twishimye. Mwishimye. Mbese tumeze nka kumwe nka bwa bukwe bwo kwa Ildefonse buherutse kuba hariya. Buriya bukwe ariko ngo bwari Njyana mu igitangaza naho hose miliyoni zo 13 zaragize. Ako Buriya mama John, ntiwabonye buriya kariya bukwe abantu gatimba uriya bose mugore yari naho baba bari yambaye kuvuga. Karango bagakodesheje 900,000, urumva? Amafaranga yose ari menshi. 900,000 kandi Wari ku munsi umwe. ariya mafaranga, ayo mafaranga yose barayagira. Agatimba gusa nta Nyine kanzu. bayakuye bafite umudiaspora. Ese uriya musore ntabwo umuzi? Uriya musore yagiye kera reka. Biriya Buriya byo nabyo byo kwishyurwa no kwa so ubukwe nyine nako n'umukwe wayo. Ariko se yabaye kwa sobukuzi ubukwe bakoze hariya, twebwe twaragiye twariye kane, urumva? Mu gitondo twarariye. Baga buri musozi wose cyangwa Oya, narabyumvishe. hari ibintu bafite bishya ngo ni breakfast mu bukwe. Noneho uragenda wagerayo mu gitondo, bagafata akantu nyine ko kubakira ahandi Mukabanza gutya, mukarya, muri dot. Ubundi aba ngo ari ngo breakfast, ngo aba ari utuntu ngo two kurya. Ariko mama Joy we yasabye ibiryo, kandi wari utuntu Mu gitondo. tw'utundazi Mama. n'udukeke, urumva? Wowe wari ugiye kudusebya nubwo bimeze gutyo. Oya. Natwe ntabwo dukennye, kuko uburyo wasaba breakfast ugasaba Natwe ibiryo. ntabwo, nanjye ntabwo nari mbizi, ariko nararebye mbona bashyize gute twa tumeza bari guhagararaho gutya, ndagenda ngahagararaho. Ndavuga nti uko byasa kose, nabonaga abantu bambaye amakote b'abasirimu bari guhagarara ku tumeza bahagaze. Nanjye ndavuga nti uko byasa Baragenda kose, abantu. nanjye ndahagarara hariya, nubona nta kintu bafite. Bafite. Ese ko bavuze tujye muri breakfast kandi duhagaze, ubu ngubu biragenda bite? Hagiye gushira akanya gato, mbona abakobwa beza cyane, beza Ko bari bahari. Ewana, Bakomezaga banyura b'ingorore, ku gipangu, banyura ku gipangu. b'indobanure. Barengereje. Mama ke. Noneho cya gihungu cyitwa Hari Valence. abakobwa beza. Ubwo ngo abakobwa bagize bate? Hari abakobwa, si niwe wababonye, wari wagiye ubwo mu bikoni, beza b'abakobwa rwose b'indobanure, inyambo. Beza kubi. Noneho tuba duhagaze rero kuri ayo meza, turahagarara, ariko hashize akanya- Batunyuzeho Valence batambutse, aravuga ati: "Ubu se nakora iki? Ngurishe kariya kagenda kanjye ndebe ko uriya mukobwa." Hari harimo umukobwa mwiza, sinzi niba waramubonye, wari uri kugenda Njye nabonye abakobwa bose bari beza. Mana yanjye! Ahubwo njye narahagaze. Akagenda Valence yagashyize yarakuvuga ati: "Ndagashyira ku isoko ni nanyemerera nimbona akanya." Suzi ko yatwereye akajya no kwishyura uriya Umwana mukobwa n'umwana we sha. ngo ubone ngo kugira azamwambarire yambarane n'umuntu. Yaramwishyuye da. Njyewe naragiye ndahagarara, ibyo nababwiraga nyine. Ariko njyewe ahari Ako kantu ariko uraza kukambwiraho, turabikomereza Ahubwo se, ukuntu wowe yagurishije wabutashye. isambu kugira ngo bamwambare. Yaratwerereye. Eh. Arangije. Ajya nyine atwerera umusore, arangije aranamwishyura ngo yambarane n'uwo Na wa mukobwa ngo bazambarane. w'ikizungerezi wawe ni Nimugoroba. Wari ufite amaso y'imyeru. Mwari ufite amaso y'imyeru. Yambaye akantu k'umutuku hano. Ihi. Yambaye n'igikomo gishashagirana gutya. Uwo mukobwa Se. Noneho Ntizirangira. mwebwe mu nzu ibihe ntarababwira ukuntu Uretse se byagenze. nkubwire ukuntu ngiye maze guhagarara ku kameza, ukuntu byagenze. Twahagaze ku kameza, Hejuru se? mbona baba, oya, ameza agera hano, kandi batubwiye ngo tujye muri Mururira. breakfast. Njye nta kintu ndi kubona na buffet, kumbe barabituzaniye. Barabizanye. B'abakobwa beza. Yego. Umwe umwe aca gutya binyonga Akunyuramo. nk'inyambo, azana utundazi, Mana dufataho yanjye. kamwe, noneho n'utuji. Tubwira ati hari amaji y'ubwoko bwose. Niyo mpamvu nabonye Joy acyura ibiji byinshi. Uyu nguyu nawe azanse Azajya duseka. wageze mu bakire, akorata umwana wanjye uyu wese ko tuba Papa, tugomba. ibyo ngibyo hoya, nubwo mwabona gutyo, niba uba wandikiwe gufata kamwe, si ngombwa ngo ubijyane byose ntabwo. Ariko nta kibazo. Nta kibazo. Saro maze iminsi unywa ji. Niyo naba nywa muto byo si byo? Noneho mwabonye ukuntu se Naba muto. mwabonye ukuntu ba bagore baje babyina kinyarwanda. We ni abagore n'abakobwa gusa yabonye. Mama, reba Ya! reba abantu. Barataye. Uyu nguyu arataye. Mama, Ceceka se nyine muca inyuma se. Cyane, nacyo Ninde rero. nta muntu uri hariya uruta Mama Joy hariya. Mama, mama. Mu kiganiro. Uretse simbi. Yavuze abakobwa gusa. None se wowe Wese waba uri mu bintu, Wowe wari uri mu ibintu bintu baguhamagaye mu gikari. wabuze nari kubigenza. Mu bishyimbo, ntetse mu bishyimbo. Wari uri mu bishyimbo. Noneho rero njyewe ikintu cyantangaje, ukuntu ziriya nka baziteze zikaza zikanyura hariya Zibanyura. nta muntu zikoshereje. Reka. Kandi ngewe urwuri mperutse zanyirukanse. Yesu nari kubutaha, njye buriya ngenda zitinya, nigeze kubona umuntu inka Aho bari yishe. bazisize n'amabara. Twa tuntu Njye twiza tukoze zatambutse dutya. njye naravuze ngo ndarebera abageni ku gipangu Abakire ntabwo. barakimara. Ah, miliyoni, izo miliyoni zose Nawe rero ni menshi. umukwe uzazana ni umukwe ufite amafaranga nk'aya. Wareka n'iki? Njyewe Niba- ndaje, Niba ndabona buriya. Niba telefone ugeze yanzengereje, papa, nawe niba ikarita ugeze mu- kuri Ako se Joe- uri kujya? Umva telefone kuva kare irimo irampamagara, ndaje. Ninde se uguhamagaye? Ndaje yewe. Eh? Ubwo ko nawe utangiye. Azanye iki se? Reka mubaze numve, yewe ndaje. Uzanye amafaranga. Azana iki? Aka nako gasigaye gakunda Noneho- amafaranga, ibisaza. Ayakunda ariko. Ibisaza. Wowe rero Akunda amafaranga. umukwe uzazana muri ubu bukwe Uzamufatisha yo papa. Natazana inka nka ziriya, Inka. ziriya Basigaye bamuhagarika bamukoye inka icyenda wa mukobwa. Bamukoye icyenda, ariko uyu ntazo nyine papa Umva. zinguze nabi. Uyu nguyu asigaye- Tuzakora ubukwe nka buriya, tugukore ubukwe nka buriya. Uriya mukobwa Bive mu uriya nzira. mukobwa wabo se ko yiberaga mu rugo akora imirimo Njye ntabwo mu rugo, naba narabyaye umwana. Akavugana n'abantu, uyu nguyu asigaye asohoka nimugoroba, kandi papa nta nubwo ubizi. Gute? Nta nubwo ubizi. Asigaye Njya kubona nimugoroba nkabona baravuga ngo mfite amagambo nyine, nk'uko mba ndi kubimubwira, mba ndi kubibwira mama, mama akagira ngo ni amagambo nawe akamufasha. Asohoka nimugoroba. Asohoka nyine nimugoroba. mba ngiye guhaha. Guhaha se utwahishije? Guteka. Guhaha twahishije. Ibyo tuzakoresha ikindi Sawa. gihe. Nicecekere papa. Umva rero njye mbabwira, ntimukagire uburara n'ubwomanzi. Kumva Joe, wararezwe nubwo tudafite amafaranga y'ibya mirenge. Nk'ubu ngubu murabona mugiye kujya kwiga, kuba mugiye kujya kwiga ntabwo njye nshaka induru. Nta kintu muba mwabuze hano, amafaranga yose aba ateguye, ibikoresho biba biteguye. Turipfakapfaka njye na nyoko, buriya umutwe uba wenda guturika, ariko mukabona amafaranga mukajya kwiga. Ubwo rero ibyo bintu by'ubwomanzi muba mutangiye mukiri Joy- Joy yagiye ahangaha muri natwe nimugoroba. mwatunaniye. Ntabwo nizera ko nimugera ku kigo cy'ishuri ho muzitwara neza. Jo, mubwize ukuri, nibampamagara Bazaguhamagara. Perefe wanyu Bazaguhamagara ndamuzi se ko ari njye neza. bahamagara? Pascal turaziranye, buriya ni inshuti yanjye, tujya duhura kenshi. Nampamagara mbwira yuko hari uburyo uri gukoramo ucaha ucengacenga. Ahubwo papa, papa, Nzazana igiti, nzagukubitira hariya nabikora, mu banyeshuri bose papa. bari. Erega Urumva? ubwashize yarabikoze nubwo ntabibabwiye, Umva nawe ari kandi njye bahamagara. kiriya gikundi bambwiye ko bari abasore, hari ahantu bajya. Njye ntabwo mba Bari abasore, ahantu bajya, nubwo we ntabihamya, Nawe ariko ndagira ngo uhindure Ariko inshuti. nigeze kumubona. Asigaye ajyamo, asigaye abajyamo. Joy kubera mba Nubwo mvuze ndikubwira amafuti byo ye. ngo azanzanire nk'icyenda, aho nawe uzakorera izo nk'icyenda uzazitange. Papa, ni ukuri Uzaba pe. umugabo gute Nzaba uri kujyana umugabo. n'utubobo nka turiya? Turiya erega ntabwo ni uko nyine baba baje hano bashaka ngo mbaganirize, mbakubite ku mayide y'ubwenge. Hindura inshuti, hindura inshuti, ujye ugirana n'abantu bakuru. Aho ubonye ijambo. Tujye iwawe ariko bajye Ugirana n'abantu basanga. bakuru. Bafite ibitekerezo biteye imbere, bakwereka inzira, bakubwira bati ca hano. Ntabwo uhejwe no kuganira nk'abantu. Ujye uzana nimugoroba tujyane mu bagabo. Umva, hariya ubwo kwa nimugoroba papa turajyana. Hariya kwa Rubona inka bafite rwose. Twashyushye gusa. Turajyana. Bafite Kwa ahantu bishyushye heza gusa. dutaramira nimugoroba. Uzatangira kuba umugabo ukiri mu myaka mike. Ubundi papa nicyo kintu. Joe, nawe ndashaka kuba Joey we umukobwa mwiza. Mama Uzaduhesha nuko agaciro. yagiye, mama nuko yagiye, nari Ako kumusobanurira. Mama Joe, Nari kumusobanurira ukuntu Mama Joe, ukuntu baba bari Mama kumbwira. Joe, Ndakumva. ariko waje hano wowe tukaganira, byagenze bite? Turiya duhungu tuba turi kumpa amakuru ya tuba turi Niko. kumpa amakuru ya Wowe Joy. ufite ikibazo, Yewe, ariko reka nze. muraba ibyo bintu byose. Kuba aho yagendeye uriya yabaye ikira. Eh? Afite kamera. None se bigenze bite? Akumiro. Akubwiye se ko hari ikintu kiri gucamo? Yewe, nakumiro gusa. Nyine akubwiye ko Ese ko wifashe Uramuzi se gusa? ubundi? Hoya, nese ntumbwiye ngo ni nimero yo kuguhamagara, ngo ni umuntu w'umumaro, siko tubwiye se? Yeah. None se tubwire Ngo se? bigenzwe. Ni se ko wagira ngo urarwaye? Ndumva mfashwe Dufite Ushobora kuba ikibazo. mubwiye nabi. None se bigenze bite, Mama Joe? n'isere. Mfashwe n'isere. Muraziranye si uwo muntu kandi dore ubu basigaye banabinyuza mu minara umuntu ngo Ibiki? ubwita. Erega basigaye barose ujya nawe atadufitiye ishyari. Reba ziriya nka twaguze ejo bundi, uburya ngo ntabwo ari twe twari dukwiye kuzigura, ngo hari undi muntu ngo wari wazigeretse da. Yewe, ubaye iki? Ubaye iki, mama? Pardon, ntumwice ma. None se ubaye iki? Mu bigenze ute? Ntumwice. Ngo simwice, nkwica se? Aba. Kuva ryari? Tumubaze asa n'ikibazo kibaye. Nese Umuntu arancucuye we, umuntu arancucuye, umuntu arancucuye. Ngo amagambo uri kuvuga ni ay'ibiki? Ngo baragucucuye, ugucucura gute? Samucyucyuriye ko twari turi ku mwana. Aka kanya usohotse ujya hanze se ni ibiki? Ahubwo tubwire, bagucucuriye mwa bwa bukwe se bwo kwa Ridofonse? Buriya bukwe bwari ikibazo. Ubona atacitse intege. Nuko byaje. None se bigenze bite kandi? Reka mbabwire nyine. Ariko ndumva nta mbaraga, nta kintu. Ni ukuvuga ngo winda kumva. Erega nari ndi kumwe n'umuryango mu nzu, nari nsohotse rero ngo umbwire, niyo mpamvu ntabwo nari kubona uko nkora n'abantu bari hariya. Amafaranga mukayama se ayo mafaranga yose? Oya, bimbwire mbikore. 1,500,000 ni amafaranga menshi. Bimbwire mbikore, nta kibazo. *182, akanyenyeri nanone *1. *nanone 1. Iyo nimero. 80,000 nibyo muri kunsaba cyane? 800,000, 400 y'ifatabuguzi. Umubare wanjye w'ibanga, yego, umubare w'ibanga uko nawushyizemo nemeze, yego, nabisoje rwose. Iyo bambwiye se ko ataza? Ayi wowe, nazibandwa nzerekeza he noneho wa mugabo uko yanyica? Ndeba neza ahari menya ndi kureba nabi. Ayiwe, ibyo bambwiye nabikanze ko ndeba rwose bari kunyereka ko mfiteho zeru. Yewe, uru ni rwo narindiriye, barajyanye bakatsindwa n'Imana. Yesu we. Ngo ntayiriho noneho ndapfuye. Ngo nimero kompoze. Ayiwe mana. Ndabigenzane noneho ndabigenza. Ndabigenzane mana we. Ndazibandwa nzerekeza he? Awe. Nta kundi nyine. Nta kundi? He. Ngwiki? Ngo nta kundi. Wowe barakubwira amafaranga ya Minerva y'abana bamaze kuguriza, ari amafaranga gusa ahantu nyakuye wowe. Ngo nta kundi. Aba bana bazajya kwiga bate? Kwiga gute rero? Ni aya mafaranga nyabone, aya mafaranga akira. Akira aya mafaranga nyabone, urikumva? Sohoka ahangaha genda. Genda aya mafaranga nyabone. Agaruka ahangaha, uragaruka ahangaha amafaranga aje. Ako 400,000 urambwira ngo ni ibintu bigenda gutyo. Agiye kuri telefone ari kwitaba nimero atazi ashaka iki. Ako rero ibintu bamubwiye akana biriya bintu ninde biriya bintu bisigaye bibaho. Biriya bintu bisigaye bibaho. Na teacher wacu ejo bundi barabimukoze barayajyana. Ahubwo ikibabaje nuko mama none ubwo biragenda bite? Ntabwo byakubaho byakubaho. Ibiki bimbaho? Ubu murakura aya mafaranga yo kujya. Nyine ni ikibazo ariko nawe kumwirukana nese uramwirukana turasigaye. Na mwarimu wacu twigisha byamubaye ejo bundi baramwibye ahubwo kuba nyine kuriya kuntu yahuze akajya. Okay, ubwo nta kibazo. Ubwo ngubwo nyine amafaranga tujya ku ishuri ntabwo muzajyayo. Murayashaka muyashakire. Amafaranga uyashake nutarabonera abana, njye nta mafaranga nabona. Nabona amafaranga 400,000 mwamugiye kujyana. Ani 400 ndayakurahe? Ko bayohereje nyoko mu kanya none mukamure. Twebwe tuzaguma. Mwaryamye nti muri kumuvugira se ngo na babiba nyine. Cucu bitagira mu mutwe. Ubwo mushaka ukuntu tuzajya. Noneho onkere yambwiye ko yohereje 14. Ngiye 16. 12. Ahubwo ntuzanakore ku yanjye. Nzaba ngufite we njye n'ifoto yayo ndayifite. Kandi noneho hariho na noza. Cyazi ngera birenze bizanguzana mashini. Mashini ni ya mama byose. Mama yanyeretse, mama yanyeretse. Mama yanyeretse agapapuro nyine amafoto y'ibintu batwoherereje. Harimo n'ibifaranga byinshi byinshi. Tugiye gukira mwana uziko nyine bavuze ngo bakuzaniye iPhone 12 ngiye banzanira 14 papa. Noneho rero mama we bamuzanira imashini ariko imashini mama we n'ubundi azaba ari nk'iyacu tuzatuyikoresha ariko ibindi ni ibintu byinshi cyane ariko nyine ni celebration man. Ubwo mwebwe hano mwahateraniye mwagize papa muragiye ariko none aho ukuntu mwishimye nimuhumure bagiye waduherukaga papa ni uko byagenda kose mva ni 14. Oya ni wowe harya bakoreje 14. Wowe ni ifoto yayo. Wowe ni 12. Mama Joy we ni mashine baramwohereje. Nanjye nyine umva nandishimye ibintu bivuye muri Amerika. Musigare musenga singira impanuka. Nta kibazo. Ona nari amadolari byose nukubigira umva. Nta kibazo gihari wumva. Nge twamaze kuvugana. Ibyangombwa ndabifite. Ubu ngubu cyakora ndanyura kuvunjisha. Ujye ku bahinde nibo badahenda. Abahinde ngo ntibahende bavunja kuri makeya buriya bindi birahenda. Oya amafaranga yanyu n'ibikoresho byanyu ngiye kubizana mugiye gusubira ku ishuri. Mama Joy turahita tumubabarira none umva. Ako none twaramubabariye. Bari bamaze iminsi baduhamagara. Musigare amahoro rero. Yego urugendo rwiza mana. Sawa rero. Umva reka nkubwire rero mbanze nkubwire. Wasanga waryokoze yamaganye yawe. Nari ngiye kumubwira ngo ntazajya nkoreshereza telefone nta kindi rwose. Simfite yanjye. Ufite akamabwa nzaba ngufite ku mafoto. Ntuzansabe ifoto. Nyine bizajya ngo nzamuke. Njye nzamfite umva 14 ubundi ibifite agasayizi kameze gutya. Gira gutya hari ukuntu izuminga n'akaheri ikakazana. Mama, ariko ngo bagiye kukuzanira ikimashini. Ceceka, mugiye gusubira muri biro. Nongere Ariko nzakajyana ku ishuri mama, simuzanyemerera. Nyine ma. Mwitonde muyobotse guhinda, buri wese afite ibye. Nzayijyana ku ishuri noneho nyani materi nayo ntazongera kujya mbwira utuntu kuko nzaba mufite wese azaba afite 10 1,100,000. Ndakize. Ay, mukire. Ceceka, ntibazi ibibazo mba nifitiye buri munsi kanaka yashyingiye, kanaka yashyinguye, ni ugushyingira no gushyingurwa bampamagarira gusa, nta kindi. Izo invitation baba baguha utagira ngo si amafaranga nyine, amafaranga babigenderamo. Amafaranga hari ikintu se kitako wa mwana we. Papa niwe numvaga cya gihe ari kuvuga ngo Joe ngo agomba kuzana inka 9. Uriya nawe rwose. Muri make ni ukwishyuza, namwe mugomba kuzishyuza intwererano tu. Uramuvuze ndibuka. Se amasaha ntari kugenda kurara. Ako se wa mugani papa nyine sinzi ibibazo byaba bihari kabisa. Ndabona buri kwira. Ntabwo ageze guhamagara. Konzi ko ashyuha kuba bavuga ngo umuhungu wanjye ari we. Papa nakomeje njye muhamagara niba yabanje kujya kunywa icupa. Kose yajya kunywa icupa akamara amasaha angahe? Reba nk'ubu njye nari nifitiye gahunda zanjye mu by'ukuri mama. Papa nawe yatinze, wenda sinabivuga cyane ngo nyine hari ukuntu mubyumva ukuntu kutariko, ariko nari nahaye gahunda na ba Emiko nyine ndi bubakamere nimugoroba. Ntuzi ko mushiki we afite anniversaire se? Naye nashyushye rero ubwo ngubwo kuko papa yahise agenda cya gihe. Ubwo se urabakameza telefone se yagiye? Iyo telefone irafotora mama, irenze kamera. N'ubundi ariko nakanya icyo nzi cyo. Nzi bambwiye hari umuntu wambwiye niba ari byo numvishe abagore bavuga bandi baba ntuzarugura. Numva mbanyuzeho. Baravuze ngo telefone ngo iyo uyikuye mu iduka ngo bisaba ngo ubanze uyicaginge ngo irare. None se izo ngizo bazitwoherereje buriya zaje zinacaginze. Zaje zifite utuntu twazo zigendanye niba batwita power bank. Nyine yabicomekanye ibifite umuriro iri full. Bivuze ngo papa atinze kugera aha mpita ukomeza. Wenda nanjye kuri ka mashine nibuka. Nawe yatinze. Yo amana wewe. Namuhamagaye. Heruka kuri mashine niga mu wa kangahe mu wa 9 nabwo barakwereka ngo koraho hano ukagira ngo bakajya bamugani ngo barakubwiraga ati cacu niwe ari kutubwira ngo barababwiraga ngo bakabafata amaboko ngo nyuzaho. Nuko byaraga nyuzaho ngo kanda nta kibazo. Noneho uzi ukuntu yasakuza ukagira ngo bari gusekura. Iyi mashini za kiragiye zarasakuzaga ariko ngo imashini ngo byabaga ari na binini cyane da. Yego amana. Nizo telefone uri kuririmba. Habwa ikintu cy'igitelefone kingana nka radio ya Sonetec urayizi cyangwa yaje ntabwo bya. Ngo Joy ngo ariko ngo nayo nyine nje Joy bagiye ngo kumuha ngo 12 undi se Joy ari kwishura azarimaze ikimazo agiye mubikira. Azajya yisiga. Mwana igara telefone se yize. Ajya yisiga. Nanjye nayaga nyisiga kandi gato nari mfite bivuze ngo niye igihe nyine. Ariko rero yewe reka nkubwire wa mwana twagumye mu nkuru. Nyamara ndabona simbizi da. Ese papa wabona yagiye mu kabari nawe ko ari nkayo yose. Kajya mu kabari azi ko afite amafaranga. Namwabuze papa. Mara papa. Namuhamagaye none yanze. Nawe se wamuhamagaye? We nubundi ntacyo nubundi phone wari buyimaze nge se ko ngiye ko ngiye mu urabona byose bakwisi na buri kimwe bimaze ngiye mu ahubwo kanze numva wasanga mwese mwari mwamubuze wasanga ari amarezo ugiye mu giti undi hano nta na rezo zihaba kaka nunga njya mpagarara aho se ntukaze ugiye gushakisha urebe yewe hamagara singiye ko amana we reka yego amana ubu se wamenya yabaye ikira ariko umuntu abazi ko afite amafaranga akayagenda ntatahe. Ese papa ufite ikihe kibazo? Ubwo njye ndabona ntawe nzi ni we se papa. Muyoboka agenda ameze neza, none dore ukuntu agarutse. Nese pa, telefone iri he? Nese bagazi iyo wajyanye iyo Reka mbabwire nuko abyara, ariko kandi bajyaga babimbwira mu bwoko bwo aho so avuka haba nyabingi, ubusa akuramo imyenda yambaye ubusa. Papa. Ubaka ni agatuza agenda yereka abantu. Pa. Abantu ansebye umuhanda wose. Pa. Yamba nayo. Byagenze bite? Mana yanjye, si kuko ndabwira iki? Ni papa. Urabona se ari muzima? Ese Papa Joe, ntabwo wumva? Nese telefone ziri he? Joy, telefone yawe ko utari kuyifata? Babitware, nibabitware. Babitwara se babijyana ehe? Papa rero, papa. Ureba he? Njyewe rero phone Aragira ngo aduseke. Ese baje bakwambura? Bande se babimwakuye? Bande bakuye? Bande, bande? Ubwo igikapu wasanga kiri aho ngaho. Ako ubundi wa mugani, ubundi papa ajya agira utuntu tw'udusiripurize. Agira comedy Bande kubireba wasanga aho ngaho. yasize hano. Wasanga ari kudukinisha. No muzi. Iyo biza kuba comedy, iyo biza kuba comedy, Ntabwo ari ibiki. bari buguhe 12 z'iyobora. Kubera da nta kintu Wasanga gihari. byari sérieux, biri sérieux se? Ntaki. Igikapu se kiri? Yego. Ese papa Bari bakohereje MacBook, nayibonye. Mwese. Uzi ko utarimba. Njye iPhone 14. 14 nawe. Papa, Amadolari 6000. Ese yazanye imihahire n'inyama nitekera abana bake. Mbese ari he babizanye papa? Nese wabisize babikubikiye muri Biteye mu banki? muhanda se sasa. Barabitwaye, bapfuna muheto, barabitwaye, barangiye. Bande? Mu modoka se namenye ibibera aha Bapfuna ngaha. muheto. Papa rero, ibyo bintu Ndumva uri noneho kuvuga atangiye njye ntabwo ndi kubera kubyumva pe. Ukuntu ibintu Ibyo byagenze. We ko batagutwaye se wowe kumara? Ibyo kubyumva. Basi murambabarira. Bakubabarira gute? Ari ku kiba batamutwaye, wabifasha bitwara uhagaze aho ngaho. Mbwira niba mumbabarira basi. Nanjye ngo telefone narashatse. yanjye. Ni gute umuntu yagutwara ikintu cy'umuntu umuntu w'umugabo? Iriya telefone nari maze igihe narayibariye. Rero ntabwo Njyewe irebye igihe anko Izo narenye inshuti musaba. zanjye zose zirabizi ko Abantu bose nabibabwiye ko ndi Mama Joe. Mama Joy se, Mama Joy ikigo. Mama Joe, urambabarira. Njye njagaraza Ni mu ukuri kose. Mwese ubundi ngiye Ntuzabibwire kibazo. rwose. Mama, ntimwari mwatubwiye ko ariya mafaranga ariyo atujyana ku ishuri? Igihugu nayo. Nyine nyine reba, tumaze ibyumweru 2 twari twihanganye. Nyine ubwo muriga mu mashuri mutaha. Ntabwo nakiga Ibyo wenda n'ibirorere, ariko Ntabwo njyewe nakiga amafaranga naha. nigire ku Ntabwo ishuri nakiga ntabwo naha. mana yanjye, mana yanjye, Ntabwo nakiga naha. amafaranga none se Se ibyo bifaranga byose? Njyewe ukuntu basi mureke mvuge basi. Reka avuge twumve, navuge. Nyine navuye aha. Wavuze. Sinavuye aha ngaha ntwaye ibagi, Havuze tsiye. nambaye neza, mfite n'ibintu byose nyeye n'inkweto. Nimurebe nje n'amaguru. Wazigurishije se? Nyine munyumve basi. Nasanga bitewe. Nagiye. Telefone y'umuhungu nayibonye, cumi na telefone kane y'umukobwa bayimpaye. 12. Mashine yawe MacBook bayimpaye, Apple. None biri Amafaranga bayampaye, nagiye ku Muhinde. Mbese Ko biteye mu mwabivuze. muhanda, biteye mu muhanda. Ntaravunjisha, manutse ngiye kuvunjisha, nyine nahuye n'abagabo babiri. Umwe mugabo n'umusaza, ariko uwo musaza ntabwo we twari kumwe. Navuze ko se yasaze. Nagiye imbere, Ntabwo tugeze imbere umusore se basi mwahetse nkavuga. Ngaho nimuceceka. Ntabwo ndi bubyumve. Muceceka twumve. N'uwo musore anyereka amafaranga uwo mugabo ngo ataye. Uri mu mikino rero. Amafaranga umuntu ataye baramfasha nyine, nyora amafaranga menshi afungiye nyine muri enveloppe, akamvelope gatoya. Yashyiriye ba shangazi. Wasanga Noneho nyabonye Wenda. yashyiriye amafaranga ahita avuga. Cyangwa umukecuru nawe yashyiriye. Ayoborwa na nyina ubundi njye. Twese aho kera Nyogokuru najyaga numva bari kutubwira ngo se ngo wa muntu wanyu Amafaranga amaze kuyabona. Amafaranga ngo Uwo musore yambwiye ngo reka tucike, ngo uriya ngo uwo muntu atadufata. Turiruka tujya mu mikoki, niwo banyirukansaga, wabonaga ko bazi nibwo Mbese papa, wowe ayo mafaranga yose wari ufite wari Mbese ntiwajyaga ahantu hose? Ngiye kuvunjisha. Ntiwari wamaze Noneho uwo musore kuvunjisha? Uwo musore Njyewe telefone yanjye. Uwo musaza yadukurikiye, aza avuga ngo aratubonye, ngo ntitumuhe amafaranga ye. Harimo inote nazo z'amadolari ziri hejuru. Noneho amafaranga yuzuye enveloppe, mpita mvuga nti reka ducike uyu musaza, kuko aravuga ko amafaranga ari we uyataye. Umusore arambwira ati rero amafaranga reka nyakurekere, yuzuye enveloppe, ariko. Ariko arambwira ngo nimuhe ikigurane, ingurane zatuma ayo mafaranga nyine nyamuha. Bamutije nyine. Rero papa, papa n'ubundi Basi mwanyumvise. Twakumvishe mwese biragaruka, mutubwire ahubwo Icyo ukuntu mbabwiye tuzajya ku ntabwo ishuri. nziga nawe. Njyewe mutubwire uko tuzajya. Amafaranga rero Niba yagiye. bayibye niba bayibye. Amafaranga na Njyewe nyine- telefone byose Mama, nabihaye uwo musore. Mama, ejo Uwo musore bundi namubuze bakwiye. aho twari buhurira ngo tugabane. Bakwiba niba ari Babitwaye. Papa, rero njye Mama, ejo mu bundi mafaranga barabibonye. ngiye ku Rero na ishuri. papa nawe ntabwo ari Hari uko ikintu bigomba gutekereza. kugenda. Ni ibiki? Kuki bajyanye ibyo bintu byose, bamara kubyoherezaho bakamusiga? Kuki wowe Ubundi batakujyanye? kuki wowe ubundi bagusigiraga iki? Nanjye numvaga nta Nari njyenyine, amenye ko ndi njyenyine. Telefone yanjye bayitwaye, byose nabihaye uwo musore, yabitwaye, yabijyanye. Nanone papa Akagenda n'ubundi mugahagarara nyine musa birumvikana, mwarananiwe. Ariko wenda muzamufatanye kuba bamutwaye akaba akiri muzima, nabyo ntari burya burya. Muzima se urabona ni muzima? Urata mwana wanjye, wewe wanjye. Ese mama, wejo bundi ko bakwibye Urabona ubundi se ubundi w'umuntu reba gusa. amafaranga mbere yari kutujyana ku Ibihumbi ishuri 400 bigura n'amadolari wambwiye. Reba n'amafaranga. None se Reba wowe phone, iyo ugira reba amadolari reba niba ari mashini njyewe mumbwira ukuntu Nyine nimujye kwiga mu mashuri, mwiga mutaha. Amagara babasabye bayohereze ibyo Byose bintu byabo. Ubisubiramo, ntabwo nziga nawe. Njyewe njye Uyu ni so, uyu ni muhamagare ba masenge Uyu ni muhereze so. amafaranga tujye ku Abakobwa, ishuri. uyu ni so. Oya, nimubibabwire pe, mwaba mugize ikigo. Umva uko bimeze. Mvuga Namwe bazabatuburira. Njye ndumva rero Papa Mama rero, John, njye rwose Uretse mbanza nemeza bino byana byawe bitajya byumva wagira ngo nibyo. Njye ntabwo meze neza Gusa mu mutwe. tumwice se musigare Oya muri papa, njyewe ntabwo nta muntu batinya niyo bose mpamvu ntibakubye mugomba ariko kugenda mukajya kwiga mu mashuri Oya, oya, oya. Oya, oya, Oya. oya, Ari oya. ari mujya Mama kwambara John, njye reka nigire kuryama, njye ntabwo Njyewe mama, meze neza. Ntabwo ngiye nziga nawe, ntabwo byo kujya ku ishuri njyewe nkajya Ngire. Batubuza ariko. Ntabwo nabyemera nyine, phone nyine rero kujya ku Yabibona ko ishuri. n'ubundi wagira ngo Ejo bundi nzajya ku ishuri, ntabwo nzajya ku ishuri. Ntabwo nziga. Abantu bino bose Ariko Inshuti zanjye zose zari zibizi ko Abantu ngiye ku bino kigo urabizi gihenze, ukuntu none dore bagiye kujya muri bamfataga, umwaka urabizi ukuntu bamfataga. Rero ibaze nawe ukuntu nzaba meze ngo ndi kujya ku None se ishuri mwabana mu murenge ngo mugende bite? Uziko rero niyemeye ku nshuti Ngaho zanjye. mbwira, munyereke ikintu kiri muri iyi nzu twagurisha mukajya ku None se ishuri. mama, Ni igiki? ese ubundi uru rugo baruroze gutuburirwa wowe? Ejo bundi Ejo minerivare bundi, barayijyana, nta minsi papa nawe ibiri ishize, iPhone none- yanjye ngo barabitwaye. Njyewe ngo Ese numiwe. ibintu ubundi ibi ni ibi. Ntabwo Baradutambye, menye baradutambye, nimwihangane. Ntabwo Ubu wese nabyemera. nawe uri Njye ntabwo abantu be kaka bari kuko aribo bazajya Ehe, gutota nanjye njyewe- nanjye Mwihangane, Ese ma, mwihangane. ese nzajya kwiga gute? Umusore yankukoreye. Nyine ubu nzajyayo. Muzagenda Njye rero ibyo bintu byanyu mama, nimurebe ukuntu Njyewe nimurebe ukuntu mushaka ukuntu nzajya ku ishuri. Njye ibyo bintu ntabwo bindeba. Uzaguma mu rugo, ngomba kujya ku ishuri. Mwabana mwe namwe. Kandi ku ishuri Ibibazo ntabwo bihenze. biteguza, ntibiteguza. Babarira. Ntibiteguza. Yewe Mana, ni kirasigariye, ariko abana mfite nabo bafite amagambo mwuka abyarana. Abatuzi bankozeho, bankozeho, bankozeho. Ejo bundi barantangiriye, birirwa bantesha umutwe kuri telefone. Amafaranga narabihereye, undi nawe ngo akuyemo igikapu cy'amafaranga yabahereje. Gusa urambwira ngo ibi ni ibiki mwuka abyarana? Ubu iki ni igice nasigariyeho.